Ne, impamvu ndirabwa mbere naje ngenda ntamubonya nibyishimo Bruce Melody. Ukunda Bruce Melody? Cyane. Waturutse he? Ndi nunahe Musanze ntuye hano epfo muri Tete. Uramusuhuje bigenza bite umubonye? Ndamusuhuje numva ibyishimo byinshi. Yo. Wamubwiye aya magambo? Wamukunda. Ni wayamubwiye waje kumubwira kumukunda? Yo. Urumva ukeneye iki kuri Bruce Melody? Nshaka ngo muzamubwire kuzamwanga nzamwanga. Bino bintu icyo bisobanuye? Iyo rimwe na n'utuzu zo mu na gatanu gatanu. Gutya ko nta muntu wampa amahirwe yo kumusobanurira. Yego. Ni bo akoreramo. The Choice Live. Ndashimira abantu banjye b'Imusanze ntago ari bishyashya basanzwe banshyigikira cyane babinkoreye neza cyane kabisa nabikunze cyane Kalisa waherukaga muri bibacu na muzika ryari amakuru ufite nuko waherukagamo uri mu backup singer ariko ukagarutse noneho uri umuhanzi ibintu bibiri umufata gute waherukagamo ryari kubyibuka neza ni ubwa mbere ni ku nshuro ya mbere n'umujemo w'umuhanzi Kalisa ariko nabikunze cyane kandi ndashimira na MTN wacu na Muzika Festival ko batugirira icyizere bagatuma tugaragara amahanga. So ni inshuro ya mbere uririmbye muri iwacu na Muzika Festival wabonye ute performance wakira ute bubu yaguhaye icyizere ko waperfomeze ku nshuro ya mbere ahangaye Musanze. Oh bubu nabyakiriye neza ndanamushimira cyane ko ntabwo ari n'ubwa mbere dukoranye ni umuntu mukuru cyane twubahanga kandi uhora ateza ibintu by'abahanzi imbere cyangwa umuziki imbere ndamushimira cyane rero. Kwe yaduhaye iki cyizere ndakeka n'ubutaha wenda sizongera tukakigirira. Bigwahira isomo ryo kuzakomeza ikindi gitaramo cya mbere ukoze biragwirira isomo ryo kuzakomeza kuramo ibindi bitaramo. Isomo narindi nyine no gushyiramo imbaraga kuko kanara ari akazi se ni ukugira ngo dukomeze dukore akazi tunigaragaza nyine ku babishinzwe urabona kampani zose zirimo aha ngaha kugira ngo nibura turebe ko batugirira icyizere amafaranga akinjira. Hano ni ku nshuro ya mbere.
ese waba ufite ikihe cyizere ahandi hantu wenda tuzazenguruka mu gihugu icyizere waba ufite hano haguhaye ikihe cyizere icyizere n'ubundi twaranakibonye no mu gushyigikira umusaza wacu mwarabibonye ko nyine abahanzi bagenda usibye nanjye gusa na bagenzi bacu nyine turashima abanyarwanda bose muri rusange ko bagenda bapushinga umuziki wacu turabayigera tugasanga bazi indirimbo natwe tutari tuzi ko bazi rero icyizere kirahari kubera ko wabibonye nyine iyo nageze kuri stage abarakazi ufite n'ikindi gitaramo uyu munsi musanze kuririmbira abantu b'i Kigali no kuririmbira abantu bo mu ntara itandukaniro ni irihe ndagukosora avuga ke nta kindi gitaramo mfite cyari iki gusa ariko kuririmbira abantu b'i Kigali ni musanze rega buriya nta difference irimo ni Kigali kuko buriya hano hantu turahaza cyane haragendwa cyane abantu banga rero ni abasirimu cyane ku buryo batarimo difference nini cyane muri Kigali na Kigali irandirimbo rero impamvu njya nyima shopping na haso irandirimbo nagari ubwa mbere no muri Hill Festival narabikoze ahubwo irandirimbo nuko nagiye narayikunze cyane igihe cyashize nyine n'ubu ngubu nawe turabizi ko twumva indirimbo za Jay ariko irandirimbo yampaye inspiration yo indirimbo yitwa haso kubera kuyumva cyane nagiye ngira amayide nyine y'uburyo nakwandika haso Of course, cyane byinshi cyane. Indirimbo ya DJ Neptune. Performance angana ni cyasha. Wakira utuko abantu bayakiriye. Nge nago bangezeho iririmba neza ariko nayirimbye kugira ngo mbibutse ko yasohotse. Ariko nyine ndabizi neza ko bazayakira n'imibare yayo iri kwiyongera cyane. Kenisoro, madame ameze neza n'umwana? Cyane. Urakoze cyane. Kwakiriye bwiza vuye kuri stage bwiza urimva gute musanze bakoretse iki urukundo bakoretse kuri stage urabifata gute ibintu wabonye gute ukurikize performance ukoze hano I musanze kuri phase ya mbere nishimye nakoze ibyo nagomba gukora na repese nabo bagerageje ibintu byari byiza ukurikize ukuntu abantu babonaga bishimye cyangwa bari bameze ni ku marangamutima yawe cyane wowe wari ufite uburyo bakontrola ku rukwawe sha byose nicura kabiruze muri Iwacu na Muzika Fest MTN Iwacu Muzika Fest tiena kano kayo ndiro kwirwa yamba MTN so byiza first of all warimbye ndirimbo yitwa ogera ndirimbo yamamaza ku kanda wa RPF hotanye yeze sire sport kagame yaba president nago ntaga indirimbo wena nkose yo gato nago indirimbo yamamazaga ni indirimbo ivuga ibigwi bye yego wabonye akiri ute neza nk'ibisanzwe yego ijambo rimwe kuri yeze sire sport kagame turamukunda cyane nubwo butumwa cyangwa se niki wateganyiriza cyangwa se wakumbuza abantu bazaba bitabira ibindi bitaramo hano mugiye kujya ku ni phase ya mbere nuko MTN Iwacu Muzika this time yeye pia koze bitangaza nta mikino gisa numuhanzi uhagarariye abakobwa muri MTN Iwacu Muzika cyangwa bwiza numukobwa uri mu bahanzi barindwi beza muri uyu mwaka ndu umukobwa uri mu bahanzi EAP yahisemo ndetse na MTN Iwacu Muzika Kwa nchi wa iskumu? Kwa nchi wa iskumu, kwa nchi wa iskumu, kwa nchi wa iskumu, kwa nchi wa iskumu, amafaranga uba wishuwe, akesho ni birangira, kwa haye, ababijima kujinira. Isa ni mjoko kwa changa se, nili huu. Ikiza ni uko mbahaye ibintu byiza bisa neza ibindi nsigara mbyivugana n'inshuti zanjye murakoze cyane wowe na Bruce Melody ni abantu mwenyine muri hano muri bino bitaramo mufitiye ndetse n'amabrandi yagiye atera inkunga bino bitaramo nta kintu bivuze cyangwa byongereyeho kuba ari mwarahiswemo ndatekereza ntacyo uko n'abandi ushobora gusanga n'abari izindi kampani bamamariza wenda zidafite ubushobozi bwo gusponsoringa ibitaramo nabo nibabibona tuzababona urakoze cyane We'll be right back.
ariko by'umwihariko utubwire uburyo wari wateguye stage yawe ni ibintu byagutwaye igihe kingana gute ese feedback abafana baguhaye cyangwa se abakunzi b'umuziki naha ihuye n'ibyo wari wateguye urakoze shabirahuye kabisa birahuye kubera ko ngiyewe mfata time yanjye nkategura ibintu ngiye guha abantu banje ntabwo ari performance gusa n'indirimbo ndabanza nkazitegura so navuga ko rero ibyo nateguriye abantu uyu munsi mbibahaye kandi barishimye feedback nayibonye neza nkuko warumbajije abantu bari bishimye kandi icyo nifuzaga nanjye nashyize imbaraga zanjye zose wabonye ko nazanye bande yanjye nakoresheje bande yanjye so byari byiza byari byishimo n'amahoro cyane kabisa Daniel ujya kuri stage festival mwaje mwamaye mu buryo bwa gisirikare ujye murakora inyuma yitwa soldier igitegeza yo kugenda mwamaye mu buryo bwa gisirikare ukora soja muri soja abyinyuye bamanutse ariko mukomeza kwambara kuriya yego bisiguye cyangwa se kese na simikasiyo biriya mwakoze biriya ni igisobanuro cy'indirimbo twari turi gukora nibaza ko kuba duhagaze aha ngaha dufite umutekano twisanzuye ari amahoro ni uko ari umusoja wabigizemo uruhare turetse abasoja muri rusange bose aho umusoja wese ari iriya ndirimbo ni iye ndetse na his excellence Paul Kagame ni umusoja kugira ngo tube duhagaze hano no kubera abasoja so niyo mpamvu rero ngomba kubaha icyubahiro ibintu nkabikora gisoja ntanubwo bari ari ababyinnyi ahubwo ni abasirikare nk'uko mbita Are you soldier man? Yeah, I'm the soldier. Welcome back. Umaze gukora wakoze album launch yawe. Ariko none nyuma y'igihe kinini wongeye kugaruka mu bitaramo. Ariko ugarutse mu bitaramo nanone bisa nka guma wigeze kwitabira mu myaka yashize. Bivuze iki kuri comeback ya Dani? Bivuze iki none kuri wowe ugiye gukora iki? Nyuma y'ibi bintu ubonye ko abafana bawe bari bagukeneye. Yeah, ndo muhanzi umaze igihe navuga ko ndi umuhanzi mukuru yaba ari mu myaka yaba ari mu kazi yaba ari muri buri kimwe so icyo ngiye gukora nta kindi ni ugukomeza gushyiramo ingufu kugira ngo abantu banjye bakomeze babone byinshi byiza kuva nava ku ishuri koko nibwo bwa mbere wenda nitabira igitaramo cyo hanze kinini hano agutya ariko ngiye nkuko nababwiye nagiye ku ishuri kugira ngo mbyige kandi bize bibyibushye atari twa tuntu duto yadusanzwe nibaza ko performance ngo zangaho wabonaga ko ari ikintu giteguye ni bimwe mu bintu nyine nafashe umwanya ndategura kugira ngo habemo difference ya wa mudani wa mbere yuko njya ku ishuri nanone angaha kuva nagarutse ariko mfite byinshi cyane navuga ko ubu ngubu nabaga ko ingwe ari nk'umusogongero kabisa Dani nanone sorry yego navuga ko mfite udushya twinshi ngi ryari itangiriro kandi ntabwo wabutangiye gutya ngo uzakora ibisanzwe n'ubundi turacyafite byinshi turacyafitanye urugendo abakunzi banjye barantegereje kandi nanjye ndi kubategurira byinshi cyane mu gikoni kabisa ndi kuki wahisemo bande yawe kuzana bande yawe kandi hari bande yari yateganyije ntabwo twabonye igihe gihagije cyane cyo kwitegura na symphony cyane ko byatangajwe mu gihe gitoya noneho tugira umwanya muto wo gutegura performance so byasabaga ko ngira performance bande ifite umwanya munini kugira ngo dukore imyiteguro myiza kandi ubonye ko tubikoze nta yindi mpamvu nuko symphony itari ifite umwanya uhagije kugira ngo byose tubihurize hamwe urakoze cyane abaperi bitabiriye iwacu na muzika nta mentioning Dani ubyakira gute urumva buri wese afite uburyo agomba kuvugamo ibintu ariko ntago nshaka nta muntu nshaka kwibuka ko ndi umuraperi buri wese arabizi ko ndi umuraperi ubwo kaba kamwisobye ntago navuga ko ari ikindi kintu aba yaba yagendereye yowe kama man thank you very much man I appreciate it
urukundo rw'abafana b'Imusanze ni rwa kabiri uhaje ndakeka muri iwacu na muzika MTN iwacu na muzika festival bakwiye bategereze gute kuri stage muri rusange mvishe narira kabisa byari birenze nishimye cyane nishimye no murazina migadagara nishimiye ko nkoze ibyo nakoze ubushize ibyo nkoze ubu ngubu biri hejuru ibyo nakoze ubushize so nishimye cyane nta muntu banganye nawe ariko iyo gahunda ndayifite gusa ntabwo iri kunyirukanyisha tu ndashaka kubanza gukubita amahita abantu banjye nkabona ko ibyo nabyo bikenewe kandi hari n'izo dufite ariko narasohora ubwa mbere nari nyiri mbere musanze urumva ko ntabwo nzi ko biri bugende cyane nta kintu wabonye ngo kimara ngo bagushyire ahantu ko nazishyizemo ariko umuhanzi ariga buri munsi ndakura kurushaho uwo munsi ubiyeho nakora ibirengeje ibyo nakoze kuko hari ibyo mwari navuga ko ngomba kubyongera so no gukomeza kwiga nta kintu inshuro zose zibaye za MTN iwacu na muzika festival zigaragayemo ibitaramo byose byabaye byo kwamamaza umusaza nabyo wari urimo wagiye kugaragara henshi iki kiri gukorwa kuri Chris Easy na management ye kugira ngo bagumane consistency mu muziki nyarwanda dore ko bigoye yuko umuntu aza akagumana consistency iwe mu muziki abasa nta banga mfite ariko gukora cyane kugira umuhate mu byo ukora no kubikunda no gutekereza abantu ugiye guha ibintu nkeka ko ari byo bituma hose tugaragara kindi udafite umugisha w'imana ntibyakunze ni imana muri press conference watubwiye yuko uzishimira kubona Sekoma ndetse na na Soweto zose ari kuziperfominga urishimira kureba Soweto uko ari wiperfominge nahita njya kureba hariya hirya ndabyishimira cyane abasigaye ubwo ibirindwi bisigaye navuga ko ni innovation ni ubudasa bwa kurisizi basanzwe bazi kuko nize byinshi umwaka si ushize iwacu muzika ibaye iya mbere so narize cyane muri uwo mwaka ushize nizeye ko nzabaho ibikurikiyeho tu hari ikibazo ushaka kubaza uyu munsi ujya wifuza gukorana korabo na Bruce Melody ndabyifuza cyane se kuki umusetsa oya ndabyifuza cyane Bruce n'umuhanzi nubaha cyane birenze uko nabivuga so nakishima cyane Chris urakoze cyane asansane Thank you.
waguduka nyamajoro ubiganyeza n'amanywa urugambura ibigwi igihugura turacyubaka reka. Thank you, Musanze. Turakwakiriye mu kiganiro itangazamakuru nyuma ya concert umaze gukora cyangwa se umaze performance umaze gukora meze bien amahoro yego ndakomeye byagenze bite kuri stage wabonaga abafana mwe mumaranye mute kuri stage Musanze hawe ari show hawe ishimye byatari ntanubwo ari ukuvuga ngo n'ahantu hanje abantu b'Musanze bakunda umuziki twese turabizi niyo mpamvu nashoza hatangiriye ariko bitangiye neza na nizeye ko n'ahandi hose bizagenda neza ukibona wishimye se umvise utarira ubwo se umusa kono ndumva naguseka usoje stage indirimbo sikosa akare yitikurikiraho nubwiyunge bukomeje kugaragaza intera ikomeye we ntaga ndiye ari DJ hano nge nari maze gukora ibyanjye kandi sikosa ni indirimbo nziza sigitangaza ko yanyuramo ya Bruce Melody hagara wa uririmba abafana bagusubije yokoye yandirimbo yawe abenshi bakunda bati bose bati yokoye we yokoye we birangiye utaririmbye dukwe kita abafana mu byukuri bavugiraga rimwe iyo numvaga hafi niyo nakubitaga ariko iyo nza kuyumva nari kuyikora pe yego oya ntago nayumvise pe nayibimira iki se ko ari byo nkora byonyine nibyo byonyine nkora nabimira iki ndiko saba fana ngiye hari izindi zirindwi zisigaye nicyo hishi abafana bateguye kugira ngo birusheho kugenda neza bateguye navuga ko hari icyo bakongeramo imbaraga hari kosa nabonye sofa muko bafata abahanzi uko igitaramo cyagenze ku ruhande rwanjye ndabona byagenze neza nanashimira EAP MTN ndetse na Bralir na Primus ni igikorwa cyiza kandi biragaragara ko nyine iyi yari show ya mbere ubwo nibitagenze neza ntamenye ubutabaza bikosora wowe ku giti cyane iki ubona uhishye abafana muri show zikurikira icyo mishye abafana rero nzakibahishurira mbagezeho abantu bavuze ko sound uko yari imeze ama baffle bashyize imbere inyuma hagire baffle bashyirayo icyo kibazo wakibonye mu bafana babo baririmbiraga nge nabonaga inyuma banyumva ariko niba nicyo kibazo gihari mukaba ubwanyu mwakibonye ndizera ko nabategura bari kutureba bagikosora kubera ko nge ndi imbere ntago nabasha kumva abinyuma ariko abashinzwe sound ubwo baranatwumva nyine baranatureba kandi itangazamakuru se ntimubizi karimo melody inyuma ya kipepeo twiteke izindi ndirimbo kuri album yawe zimeze kuriya z'igiswahili ndetse zinagenda kuriya ewa na mbirimo buriya igiswahili kiri mu bintu ndi guhagurukira ariko oya ntago ari ibintu byanjye naba mbeshye ndi kugerageza nkuze uruhe ariko birashoboka ni ibintu bishoboka kuko n'ibindi byose byagiye bikunda rero hari izindi ndirimbo zirimo igiswahili hari n'iz'igiswahili ariko mureke tuzabijyana imbere mu minsi iri imbere ubwo tuzabipanga ijambo rimwe kuri sowe ni indirimbo nkunda cyane namwe muyikunde nindi kuri sikosa mvuze abiri sikosa ni indirimbo nziza nayo mugende muyirebe yego mu magambo mero nta kosa rivamo oya niyo ryabamo ntari kosora saka ari amagambo se asante sha abaso uyu mwana mwamuretse nkamwifatira Yo. Gandhi. Yo. Umwana muzana tu. Akash. Akiri umwana nawe mubaze ikintu kiri kumuriza ngo ushaka nimero ya Bruce Miller. Uretse ntabwo ndakumva guteze mfashe itara na mikorona ikuye fata gutya tuganiriza uyu mwana Toni naranja ko abanzu aracyari mu kipinga yo marira kumera umva ibi byose birareba mana nuko sikano ndaje kwa gisa ndikuyumva
uretse gato ki uretse gato tugafashiraho ni none se biri se ruri kurira ushimana cyitwagiye watanye jay uri kunyumva neza umwana witwa nde nitwe radukunda esta kurira se ne impamvu ndira bwa mbere naje ngenda ntamubonya ni byishimo bruce melody ukunda bruce melody cyane waturutse ndi nunahi musanze ntuya no epfo muri tete uramusuhuje bigenza bitumubonye ndamusuhuje numva ibyishimo byinshi yo wamubwiye aya magambo umukunda ni wowe yamubwiye waje kumubwira kumukunda urumva ukeneye iki kuri Bruce Melody nshaka ngo muzamubwire kuzamwanga nzamwanga ndamukunda navuje nuko mama yapfuye atamubonye kandi nawe yaramukunda kandi nshaka kuzakorana ikiganiro nubwo ryaba rimwe muzaganira kuki byinshi ni byinshi ni zose zose ndazi ntabwo naririmba nasaraye mu nda ari kuri gerageza uririmba akaririmba kamwe bazi kamwe ntabwo nzi kuririmba wakoze cyane ujya komeza kuganiriza none se wavukiye Musanze nawe wakuriye yego ufite imyaka ingahe 17 none se kuki ukunda abahungu kari oya ntabwo ari umuhungu ni umupapa nawe ariko umuhungu ni umupapa kandi ndanabimwubahira kuba ni umupapa ndamufana ntabwo nabura kuririmba ibyishimo ntabwo ari akababaro nyuma y'urupfu bwa mama nibwo bwa mbere nako njya kurira amarira angana gutya kubera Bruce Melody wari uri inyuma mu bafana ubwo yapafumingaga ndi inyuma hari umuntu wamfashije nzana imbere nkamubona nkagira ngo ntabwo ari we nkikanga ndi kurota ne nanditseho Bruce abantu bamfashe karacika Bruce yego yego nanditseho Bruce yose ko nanditseho Bruce berekare akugatara bayimukize bino bintu icyo bisobanuye iyo rimwe na mututu zo muntu wa gatanu gatanu gutya ko nta muntu wamamerwe yo kumusobanurira yego akoreramo cyane ngatubwira ibintu bwira Bruce Melody nka bitatu ku buryo dukomeza bya mbere nawe babwiye Melody ndashaka kuzakorana ikiganiro nawe nubwo ryaba rimwe gusa nka ntabwo mfite se kuzaba umuhanzi wowe njyewe ntabwo mfite impano yo kuririmba cyangwa ikizi kintu nifuza ni ugukina filime gusa yego uzagira amahirwe masa murakoze The Choice Live.